Ngiye guca hewe ko oya ntabanza njyana rero hariya ruguru naza kuba njyayo. Muragura, muragura, mfite intoryi na karoti byiza, mfite imari nziza pe. Bimeze bite se? Mwaramutse, muragura? Aramutse neza. Muragura imboga ko nari mfite imboga nziza? Sha, wapi, nta mboga dukeneye n'umukoro. Mabuja rero ko nari mfite imboga nziza, ntabwo ugura? Ariko sinabwiye ko nta mboga nkeneye. Mabuja, mfite imboga nziza, ariko wareba pe, tugenda utanarebye. Hasi ndareba, sinabwiye ko nta mboga nkeneye. Mabuja, reba pe izi Mfite mboga imboga pe, zigutwara. Narahashye imboga. Reka nkubwire, buriya iyo uhashye ukagira ibintu byinshi mu nzu urareba. Oya, nta kibazo. Reba nta mboga nk'izi nshaka karoti. n'ukuri. Mfite karoti, mfite imari nziza pe. Ese reka Mabuja. nkubaze, banza reka nkubaze. Kuki uri gucuruza agataro? Mbona uri umukobwa mwiza agakwiye gukora mu biro. Nabuze akazi kandi nicururiza ibi ngibi, mabuja, nibyo bimbesheje. Ahubwo wowe gura, dore reka Nta nkubwire. mboga nshaka pe, basi uzagaruke ubutaha. Warutetse ntabwo wakenera izindi nyinshi. Uzagaruke ubutaha, nta mboga nshaka. Mabuja, wahashye koko? Oya. Ubu urankatiye. Uzagaruka Uzi ubutaha. ko yawe nari nayabari. Oya, ni ukuri, ihangane. Mabuja, ni akaroti se? Byose, imboga zose ndazifite, ahubwo ubutaha nzagura ni ukuri. Mabuja, wakihangana ariko ukareba ubu ngende utanguriye. Narebye ni ukuri, ariko ntabwo Byemeye. ntazo nshaka, ndazifite. Mabuja. Mu nzu. Nyamara amafaranga yari nayabari. Mabuja, wambabare ukagura koko. Ubu urareba abana banjye bari burye gute? Basi reka nguhize eshatu nini. Mabuja, ubu wanze kugura koko? Reba ukuntu imari isa neza. Oya, ni ukuri, ubwo wowe nzagura ubutaha. Mabuja, ubwo ayawe nyine ndayahebye, nakundi. Nta kibazo, ugendere. Sawa nyine, nakundi, mugire umunsi mwiza. Ariko se uretse gato. Garuke. Uretse gato ndebe mu nzu nimba ibyawe naguze wenda akaba. Oya, ndebera, reba rwose, imana se yambabariye. Rebera, ndebera y'inama nabanyabonye nayo kugisha nahita nanga kuryama pe, ndananiwe. None kugera hari imbere yabo bakanyumva nakureberamo. Afite imboga ngo nziza. Nakureberamo. We. Intoryi za desa na karoti nka nimero ngushyirireho amafaranga. Ese ahise ajya hehe? None se uriya mudamu niwe mwari mugiye kugura imboga? Ese singiye kumuhahira imboga. Uriya niwe mwari mugiye kugura intoryi Yego. na karoti? Uriya muntu ujya umugendera Agiye. kure, ujya umugendera kure, uriya mugore ntabwo ari umuntu mwiza. Kagiye nawe ntari ibiryo. Uriya nakubwiye ngo ntabwo ari umuntu mwiza, jya umugendera kure nimba unyubaha, sibyo? Kare kare bya bintu byanyu, ubwo ugiye gutangira ngo ni umurozi ngiki. Ntabwo wabimenya, uriya ni nk'aho ari umurozi. Ndababaye ukuntu yari afite udukaroti Mva mugore, twiza. Chérie, subiza uko mukunda, uriya muntu ujya umugendera kure. Oya rwose. Nimba wamushaka kubaka, ukaba wamushaka ubuzima bwawe, nakubwiye ngo ujye umugendera kure kuko si umuntu mwiza. Urayize ko mbonye umuntu uzaza unzanira imboga hano mu rugo ntiguye ngo ngende hariya ku muhanda, none yagiye. Ariko ibyo nakubwiye Cyane niwe wabyumvise? wamubwiye agenda. Ibyo nakubwiye wabyumvise? Ntabyumva. Sawa. Ariko ntabwo ari sawa cyane nuko gusa mana yanjye, disi ukuntu ari kuvuga ngo abana be barashonje, ndababaye. Biriwe, bimeze ute se? Shameze neza. Aha nawe meze neza. Ah, uri kujya hese? Ngiye hariya hirya mu itsinda. Okay. Bose wari ugiye? Sha, nawe ngiye ujya ku muhanda gatoya. Hey. Hari akantu ngiye kureba. Okay. Ariko sitagiye kure, ejo bundi byagenze bite? Reka nkubwire ibintu byambayeho wa mukobwa. So ninjira mu nzu ngo ngiye guhaha. Nanjye ubu nsanga byarancanze. Winjiye mu nzu, kakabura agasani k'agafone kaba karasoma ati: "Banguka unzanire imboga nayishyizeho ubugari." Mba ngiye nirukanka. Nibyo byatumye ugenda se? Nibyo byatumye ngenda. Ariko man, ndumva ari Ni hatari. Hatari, wumva ndi gushaka amafaranga hasi hejuru. Wa muntu kubyarira abana bane muri Kigali, uba wumva byoroshye? Sha, ni ibibazo, ntabwo Ahubwo biba se byoroshye. Uriya muntu nabonye ni umugabo wawe, ni musaza wawe? Nuhe mu nzu aho? Namubonye iwawe asohokamo hariya. Mu nzu se? Sha, uriya ni umugabo wanjye, nta n'iribi ryiwe. Umugabo wawe? Muraziranye se? Reka reka reka, sinziranye. Ahubwo siko mbona uri umwana mwiza ukiri na mutoya, wazaza ukibanira. Ego mama. Ubwo urumva urugo mu rundi. Oya, ni kumva ntacyo bitwa. Nese hari ubwo muziranye? Namubwira ko Ntabwo inshuti yanjye. tuziranye, ariko uri Ikindi kwibuka se kandi ko nta mfite nubwo abana. akuzi. Abana bawe nta kibazo, nabo twazajya tubafasha. Tuzabitekerezaho, nzakubwira. Sha, ntacyo, wowe bitekerezeho. Ese ubundi- Uzambwire, nta kibazo. Ariko uzanzana n'imboga muri iyi minsi, ndi kubona. Ngewe nimva mu itsinda, buriya ngiye mu itsinda, ndanaguza n'uduceri, ndahita njya Kimisagara. Nta kibazo. Ndakuzanira. Ubwo ejo mu N'igihe gitondo bugiki. Uzanzanira intoryi n'amakaroti, nyine ibintu byiza. Weho mu gitondo. N'imiteja. Umva, ndagenda ngiye kuguza se. Sawa, ngiye nta kongera kibazo. igishoro nibatabitwara dore. Nta kibazo, turasaba. Sawa. Niko dafuro, nimba ubyibuka neza, njye nawe twatandukanye ko nta hantu tuzongera guhurira. Ni gute mbona ushaka kunsenya? Ariko nari ndahamagaye undi. Naguhamagaye nyine ngo tubivugane. None se Tuvugane ejo bundi iki nawe ari? Ejo bundi nimba narakubonye mu rugo rwanjye witwaza ngo mama, ngo nzanye ngo imboga, ngo nzanye iki, buriya nicyo cyari kikuzanye, cyangwa ahubwo wari uje kunteranya n'umugore wawe? Mana, mana, reka njye nkubwire. Naje iwawe nazi yuko ari iwawe, nari ndi kwicururiza ibintu by'imboga. Ngera iwawe ndahacuruza, njya kubona yewe bagiye no kungura, mbona ni wowe turumbutsemo. Ibyo ngibyo birumvikana. Hanyuma nyuma yaho ko usigaye nkubona uri kuganira n'umugore wanjye, mwaba muri kuganirira iki? Urakeka ko muteretana? Urashaka nyine kunsenyera. Nze rwubake, sinabana nawe, urabizi. Umburo dafuruza, reka Twasohokana. nkubwire, njyewe nkwiyamye ku mugore wanjye, nkwiyamye no ku rugo rwanjye, sibyo? Urugo rwawe hari icyo nanakuyeho? Umugore wawe wasanga ndi kumutereta. Njyewe reka nkubwire, sinkeneye kubana nawe, urabizi. Si twashobokana, twakicana, sibyo? Naguhaye amahoro yawe, ndakureka. Niyo ejo bundi njyewe narifatiye umwanzuro, nkavuga ati kajya gucuruza agataro, abana bagira ngo nuko babaho, naba ndi gutembereza nkagwa iwawe. Ucuruza agataro wehe? Waba ufite ahubwo ufite gahunda yo gukora bwa buraya bwawe, yo kuvuga uti reka njye ngenda mu bipangu by'abantu, ngende mpure n'abasore, ngende mpure n'abagabo b'abandi kugira ngo ukunde ubarara. Ufite gahunda yo gucuruza agataro wowe? Nawe wacuruza agataro? Ako nk'ubu dufatanye twaba dupfuye ubusa. Sibye ko ibyo ngibyo bitanandeba. Nyine dufatane, njye nawe. Oya, ibyo ntibinandeba. Njye indaya yawe ndarana Ariko nawe. njye reka nkubwire daforoza, njye niba narakwiyamye nkabwira ngo njye nawe ntihazagire ahantu twongera guhurira, uzajya ushaka ukuntu nimba Imuka, imuka. Nzahora nimuka. Imuka. Ejo None bundi niba wisanze muri karitsiye mu ndimo, Gasyata. ari njye nawe, ninde waje asanga undi? Ejo bundi mu Gasyata nawe niho nari ntuye. Ari njye nawe. Nahavuye gute? Sorry, ari njye nawe, ninde waje asanga undi? Niho ninjye waje Uje gusa. unsanga muri karitsiye ngo nje nkusanga. Hari umwana wawe wari waza kubona hariya atonze ipera ariko kwa Ariko se ubundi waretse ibintu tukabyoroshya? Byoroshye. Waretse tukabyoroshya, ukampa amahoro. Byoroshye, vani igende, bari ifite gahunda Nyine mpa nyinshi. amahoro ugende, ashaka kwiyubakira. Nimba wowe nta gahunda ufite yo kubaka, wumva ushaka gukomeza Njye ukaba mfite indaya. Kararane n'impiri. Njye mfite gahunda yo kwishakira amafaranga nkitungira abana. Niba byarakunaniye, ntabwo njye byananiye. Niba umugore wawe ari umukiriya wanjye, ntabwo mbizira, ntabwo njye mutereta. Aba umukiriya wawe gute se? Wabuze abandi bantu bakubera abakiriya? Noneho reka nkubwire, ni umukiriya wanjye kandi ntabwo nzaha keya mbi umukiriya wanjye ngo ni ukubera wowe. Weho aka kanya simpuzi, nta naho nziranye nawe. Rero ayo matiku, ayo Ahubwo matiku. byarangaje kubona umpamagara. Nimero yanjye uyiboroke, uyisibe, tuziranye nta n'ahantu muzi duhura. Ujye ubona ko ari undi mudafuroza. Nanjye n'ubundi rega wikurirwa wivuna ngo nanjye ntabwo ngukeneye, sinakeneye ko tunasubirana rwose. Mfite umugore tubanye neza. Ahubwo se mubanye. Abana banjye bameze bate? Ibyo abana bande? Abana Ntabwo banjye. bakiri abawe. Uzabyara abawe n'uriya mugore mushyashya wawe. None se Bariya ni abanjye, ninjye umenya niba bitsamuye, niba batitsamuye, niba bariye cyangwa batariye. Yego. None ubu ngubu uhise ubagira abawe? Batari abanjye, uzi aho bari? Wababyaranye? Uzi niba bariye? Wababyaye ku giti se? None reka nkubwire rero, nkukurire inzira ku murima. Bari abana babiri ahubwo bakuru, ngomba no kubazana ahubwo nkabarera. Yego ye, ugomba kugira ute? Ngomba kubazana nkabarera. Ibyo byo mbabare wikengeriza ubwonko. Kuko ndi kubona ahubwo wowe urimo uranyicira abana. Uzabakura he? Ubundi se ni gute warera abana bangahe ucuruza agatara? Ibyo bintu Ibyo se birakureba? Mama nta kintu atakora kugira ngo arere abana be. Niko dafuro, nimubyibuka neza, ntabwo nakubwiye ngo mbarure umpe amahoro mu rugo rwanjye koko? Umugore we namuterese, namujyanye. Wasanze hari icyondo nahomoye ku nzu yawe. Umva, niba utari unabizi rero, ibyo nguteganyirije ejo hawe nibyo byiza, nibyo birenze kuruta ibyo uri kubona ubu. Ubwo urashaka kuvuga iki? Ibi ni agatonyanga mu nyanja. Urashaka kuvuga iki, dafuro? Nawe wabyibwira, iryo ntabwo ari ishu wikoreye. Umva. Utambwira ko ufite gahunda yo kunsengera. Nkusengera nkozeho, ntabwo ibyo nguteganyirije nibyo byiza kuruta ibyo uri kubona ubu. Ako ni agatonyanga mu nyanja, kuko aka kanya nibyo uri kukugenera. Njye byo bangeneye byararangiye, byo kunsura njugunya hanze. Ndi gusasa n'ibyo ugiye kukugenera akantu ku kandi. Ikintu njye nakwisabiraga, iyi phone narayiguriye, ntabwo ari iyawe. Uzongera gutusa gato usunutswe ubuzura umamagara, nzakwereka uwo ndiwe. Alo, uri he? Ngwino ndagushaka. Ngo ni na 5 ugiye kuma ngo ujye guhahira abana bawe. Ubwo se kuri kwisaza gutyo, yaransabye ngo nze tubane nkabyanga. Aho ngaho ndi kubitekereza. Weho tuza, ibintu ndi kuguteganyiriza. Indi ubigusaba? Ibintu ndi kuguteganyiriza. Indi ugusaba? Nibyo byinshi. Indi ugusaba ngo Ibyo mubane? uri kubona. Indi ugusaba, wagusabye ngo mubane? Aha, weho tuza. Inde Binakuhusu. Kanze. Reka Inde uzi iki? Ninde yagusabye ngo mubane? Nutitwara neza, ahubwo ngo utangire uba amafaranga, iminsi mike turaba turi mu nzu, turaba n'abana bawe bose bakuzanire. Ako ni byiza kurera abana bawe. Oya, reka icyo kibazo mbanze ngikurikirane mbere na mbere. Banza ugikurikirane, icunga ucunga n'umugore wawe. Hasi ibi bintu ugomba guhita mubwira umugore wanjye uko agiye biri. Apakoro, apakoro, karame. Ese kuri kugenda witongera mu nzira? Oya wa musore we, byihore, ntabwo wabimenya. Ibiki se nanjye, papa Koro? Papa Korode ninde se ubundi uri kuvuga? Wowe. Njyewe umusiribateri genda papa Korode? None utangiye no kwihakana abana bawe. Ahubwo njye ndabona ibintu byacanze pe. Ibintu ngiye kubibwira uriya mugore kabisa. Mwese ko uhakanye ngo nawe uri papa Claude, ntabwo uri papa Claude? Nawe ushaka kunsenyera se? Musenyera se gute? Oya, reka njye uriya mugore, reka njye kumwihaniza, njye mubwire biriya bintu ntazongere kubikora, urambona. Ibiki se yakoze? Nga ntabwo uri kumbwira, ushaka kwirukanka, nta nubwo uri kumbwira ibyo ari. Sinabona umugore wanjye tumaranye iminsi mike. Urabona nyine mbere nari mfite undi mugore. Uri kumva? Nyine ndamuzi, wa wundi wari ufite bwa mbere, ufite simufitanye abana babiri se wowe? Bari babiri bonyine se, ko ahubwo ubanza ari bane. Byagenze gute? Byagenze Noneho gute? Urabona uriya mugore twashwanye arashaka kunteranya ku mugore wanjye mushyashya mwiza sha nabonye inyuma yiwe. Kumva? Noneho ikintu cyantangaje ni uko uriya mugore wa mbere ambwiye ngo agiye kuza nawe ngo tubane, ngo turi batatu. Muri batatu? Gusa urabona afite imbaraga zingana iki ku buryo nabana n'abagore babiri ko nibyo ngiye kumwihanizaho nyine. Ariko nawe jya wumva uruhande, jya wumva impande zombi. Wabanje uramuganiriza, umubaza impamvu agiye kumuzana, cyangwa wabyumvishe nawe kubera ko umujinya wari ufite kubera ko yakubwiye ko agiye kuza? Oya, reka njye kubimubwira rwose. Oya bureze, ariko papa Koro, wajya ubanza ugatekereza neza se? Tuvugisha ukuri, wajya utekereza neza. Uriya mugore wawe mushyashya umubwiye ngo murabana, azi ko ufite umugore bwa mbere? Oya, ntabyazi. Nibaze n'ubu ntabyo azi, ukaba ugiye kubimubwira, uri kumva nawe mudahita mushwana? None se bwo nimbyihorera, bwo ubundi bakaza bakabana ari babiri, ubundi bizabura ku Nese uwo mugore wawe azi ko ufite umugore? Nibyo nakubazaga. Azi ko ufite umugore, waba ufite umugore bwa mbere? Oya, ntabyazi. Ese ko atabizi nyine, wajya ubanza ukamubaza, wegene mujyane inama, mugishe inama, sibyo? Umubwire ukuntu uriya mugore ari mubi. Ariko si uhita umubwira ngo uriya mugore ngo yari uwanjye mbere, ibyo bintu ntabwo byaba ari. Mbese urashaka kuvuga ngo mbanze muganirize? Eh, ubanze umuganirize wumve n'ikimuvamo. Ubwo ngende mbanze muganirize. Ahubwo n'ikindi cyongera, si unamubwire nabi, si umubwire nabi, yahita abona harimo akantu, ugasanga atangiye kujya amwikururaho ahubwo gake gake. Okay, nta kibazo, igendere, igendere, ntacyo, reka njye kubikemura. Wumvisha se? Nabyumvise. Ariko nawe si okay, kuko mbonye ngo wahamagaye papa Claude, mbona utangiye kwihakana umwana wawe. Ubundi se bundi mu rugo ni hehe ugiye? Ni hehe? Ntabwo uzi ko usigayemo muri kino gipangu se? Muri iki gipangu niho usigaye ubaze? Niho usigaye. Kuva ryari se? None se iya nzu yanjye nari narubatse, uriya mugore ntuzi ko yayinyirukanyemo se? Nayimusizemo n'abari abana nyine. Yayikwirukanyemo? Eh, narayibasigiye, ubu usigaye nkodesha. Ubu se kodesha, uriya mugore azamushobora? Uriya mwana umugore wawe azamushobora? Azamushobora, usibye ko nari mfite na gahunda y'uko bari abana babiri, ubwo nabazana nkabambarira. Hanyuma uwo mugore wawe mushyashya akabifata gute? Nabyo nyine nabyo ni ikibazo, ubu nibyo nabyo ndi kwibaza rero. Uzi ikintu uzakora? Wowe ukamubwira inama, uzi ikintu uzakora? We genda wumve, uganirize uwo mugore wawe mushyashya. Numara kumuganiriza, sibyo? Uri kunyumva? Ndi kukumva. Noneho weho wumva ikimuvamo, hanyuma noneho we nyuma yaho uzagenda uganirize n'umugore wa mbere mushyashya, nako nyine umukuru. Noneho uzamuganirize, noneho hanyuma numara kumuganiriza, nunashaka unabahuza, none babimenyere aho ngaho, urebe ukuntu babyitwaramo. Ibyo bintu si byaba ari byo? Ibyo rwose ndi kubyumva. Byaba ari byo? Ndi kubyumva rwose. Ntabwo uzaba ikigoryi nyine ese hari urukundo. Genda wowe, genda ubikore gutyo mbikubwiye. Sawa sawa, urakoze. Ndumva nubwo uri umwana ariko utari mutoya. Aha ntabwo ndi umwana, ese njye simfite umugore? Ahubwo simfite umugore. Sawa sawa. Sawa. Uganirize.